ubushakashatsi bukomeje kwerekana yuko imyanda yo mu byo turya cyangwa se duhumeka ishobora gucakira ingingo fatizo zacu, hanyuma iyo myanda ikazisenyagura umubiri wacu ukagenda wangirika bitewe n'iyo myanda, bigatera ubusaza buje imburagihe n'indwara zimwe na zimwe nka kanseri. Izi bita radical libre cyangwa free radicals ziba ari umusaruro w'imikorere y'intungamubiri se y'ingirangingo zacu n'ubundi, hanyuma imyanda zatanze igatinda mu muntu, ishobora kwangiza n'impyiko, umwijima, ibihaha, uruhu, hanyuma bikagira ubushobozi bukeya cyane bwo gusohora imyanda, maze iyo myanda yakiyongeranya ari myinshi gusaza ubusabusa kukagenda kuza. Izo radical libre rero zishobora gukomoka mu mwotsi w'itabi, ibiyobyabwenge muri rusange, aho nahava ibyakangiriza umubiri, gukoresha imiti myinshi, imiti yica udukoko nayo burya yangiriza umubiri, ndetse ibyo byose bishobora no kuzerera mu maraso bigasenyingira bikangira ngingo bigateza ubusaza kandi bigateza n'indwara. Mu mpine rero ubwo urugingo rushobora gusaza bitewe n'uko rwakuze rugasoza umurimo warwo, rushobora gusaza bitewe n'uko rwakoze bikarenza urugero, hanyuma rugasaza mbere y'izindi. Umuntu ashobora gusaza ubusaza nanone bitewe n'uko yabyawe n'abakuze, ariko ingingo nanone zishobora gusenyagurika bitewe n'imyanda yihishemo imbere iri kuzenguruka umubiri wose ikarenga urugero igasenya izindi ngingo. Ingingo ya mbere kandi y'ingenzi mu byatuma dukerereza ubusaza ni ukwirinda imyanda ikomoka mu byo turya. Buri byo kurya bishobora kuba byibitsemo imyanda yagera mu mubiri ntiba ari ibyo kurya, ahubwo ikaba ari umwanda nyine. Reka tuvuge ibyo kurya bimwe na bimwe bishobora gutuma umubiri wacu usenyagurika, ariko kuko ari ibiryo turabanza tugaragaze n'ubwiza bwabyo. Nk'ubunyobwa, ubunyobwa bwanditse mu gitabo cyitwa Ingabo y'umuryango wawe page ya 35, bukize muri resine, bukomeza imitsi yumva, bukomeza ingirangingo fatizo z'ubwonko. Kuva ku myaka 3 umuntu aba yemerewe guhabwa ubunyobwa kugira ngo bumugirire neza, ariko mbere y'iyo myaka si byiza umubiri w'umwana butarabasha kubwakira. Bukungaye muri proteine, nicyo gituma uburyo agomba kurya bukeya ibiyiko 3 cyangwa ubwuzuye igipfunsi buba buhagije bitewe n'uko bukungaye cyane. Ntabwo ari byiza kurya bwinshi, ariko kuko ari ubunyamavuta nyine ntabwo ari byiza kubukoresha nijoro kuko bwakangiriza ingingo zacu, bugira icyo bumarira abarwaye amara, ariko ntibugomba gukoreshwa buri munsi ahubwo ugomba kujya usimbuka. Kandi byiza ni uko bwakoreshwa hatakoreshejwe ibindi binyamavuta kuko nabwo bukungaye mu mavuta, bukwiriye guhekenywa cyane kugira ngo intungamubiri zibuhunitsemo zibanze ziboneke. Amavuta y'ubunyobwa aba akenewe ku bantu bafite ibisebe mu gifu ndetse n'abafite ibisebe mu muhogo byakomotse ku maraso akennye y'akarande, mbese bikaba umuntu ahorana amaraso akennye noneho akagira ibisebe mu muhogo no mu gifu. Aho rero amavuta y'ubunyobwa aba akenewe, by'umwihariko rero ubunyobwa bukingira indwara z'uruhu, iz'umutima n'iz'impatwe. Abantu bose bafite bene ubwo burwayi baba bakwiranye n'ubunyobwa, ni byiza kubukoresha nta munyu uburimo. Mu gihe wenda nk'abantu bashatse kuburya ari bubisi cyangwa se bukaranze, ibyiza si ugushyiramo umunyu. Gukingira izo bita maladie de 3D, ubwo ni dermatite, diarrhée na demence, ni indwara z'uruhu, iz'impiswi ndetse no kugabanuka k'ubwenge, aho hose haba hakenewemo ubunyobwa. Bukize muri potassium, kandi iyo umuntu aburiye atavanzemo umunyu butuma amaraso agenda neza, bugatuma amazi atibika mu mihori. Ubwo ni ubwiza bw'ubunyobwa. Ariko mu byanditswe byinshi harimo n'ingingo ikurikira: hagomba kuribwa ubwabitswe neza budafite amabara, kuko ubunyobwa bwabitswe nabi bukononekara bwangiriza umwijima. Iyi ni nayo ngingo twashakagamo muri byose mu gihe twavugaga iby'ubunyobwa ndetse no gusaza ubusabusa. Hirya hari abantu bakunda kugura ubunyobwa ariko batabanje kubugenzura, bufite amabara, bwarabozeho cyangwa se hakaba ubundi usanga bwaramenaguritse. Mu kumenagurika kwabwo bitewe n'uko bubitswe n'ahantu habi, benshi bakajya babukandagira, mbese ugasanga aho kugira ngo ube ari ubunyobwa buzima ni ibimene biriho ibintu bimeze nk'ibitaka, wenda ni ibitaka bikeya biriho ivumbi. Aho bubitse n'ahantu hakandagirwa na bose cyangwa na benshi, iki gihe ubu bunyobwa iyo babushesheje bitewe n'uko bwinshi butabanza kurongwa, iyo babushesheje bugakorwamo ifu
abaguzi bakagura iki gihe ubunyobwa bushobora kwangiza ingingo zacu cyane cyane aho bwangiriza akabari mu mwijima. Buba bwarakusanyije imyanda myinshi noneho buriya kumva buraryoshye bitewe n'uko amaresitora menshi aba yanaryohesheje ibyo kurya byayo umunyu mwinshi ndetse n'amavuta n'ibirungo. Ukojeje ubugari uri iyo sosa kumvira humura kandi meze neza ariko muri make atari ubunyobwa buzima bwakoreshejwe. Harimo karite aho usanga bakubwira bati ubwo ni bwiza cyane buhabwa abanaba, ubwo ni bwiza cyane bucuruzwa n'abacuruza ubuhekenywa babukaranga ngo bajye kubugurisha. Atari ku bwasagutse ubu bubi ubu bwamenaguritse ubu bwakandagiwe turaza kubuvangira hanyuma dusheshe. Bityo ugasanga umuntu ariye ubunyobwa burimo amabuye, burimo ibitaka, harimo n'ububa bwaranitswe ahantu habi ku mashitingi atameze neza, bityo hakaba habitsemo uburwayi bwinshi. Ikiribwa cya kabiri gishobora gutuma ingingo zacu zisaza ubusabusa bitewe no kubika imyanda myinshi ni ubugari. Ubugari ni bwiza kuko ubugari burya ubugari ni bwiza ku bantu bafite igifu n'amara bifite intege nkeya. Ni bwiza ku bantu bakunda kurya ibyo kurya bikabatinda mu nda. Ni bwiza ku bantu barembye bamaze igihe kirekire barwaye. Ibyo byanditse mu gitabo cyitwa Tumenye Kwivura volume ni iya gatatu. Ariko kwinika mu mazi mabi bishobora gutuma ubugari buba isoko nziza kandi ngari y'indwara nyinshi. Kwanika ahantu habi mu mashitingi mabi ku biraro by'ingurube ndetse n'amatungo bigatuma hajyaho za mikorobe nyinshi ndetse no kurundwa mu mazu aho baba biteguye kubusya ugasanga ni ahantu hakandagirwa, ni ahantu ubona hagayitse, ni ahantu hatonze hari umurayi hari udusimba hanyuma abantu bagashesha ubugari nibyo bukaba buryoshye ariko burunzemo ibibi byinshi. Ikiribwa cya gatatu cyatuma umubiri wacu wandura cyane ni ifu y'ifarini. Akenshi usanga ibyakozwe mu mafarini ari amandazi ari mikati, aho usanga abacuruzi n'ababikora baba barakoresheje amavuta yamaze n'ubundi kongera gukoreshwa mbere ashaje muri makeya. Ibyo rero ni kimwe mu biteye ibibazo. Amavuta ashaje yamaze gukoreshwa aba yararemereye, aba yarabaye amaside ku buryo gukoresha ibyo bayakoreshejemo tuba dukoresheje ibintu bibi. Gukorakorwa kw'ibyo bintu ndetse no gutera impatwe bitewe n'uko ifarini itagira fibre bigatuma ifarini igeze mu mara ihatinda cyane, yahatinda cyane hakabaho kubora kw'ibintu bya ribiri mu mara nabyo ubwabyo bikahaborera. Ibyo bigatuma amaraso yandura ari nayo nkomoko ya za infection n'amara yirirwa acibwa kenshi n'impatwe ndetse na hemorrhoide. None se turareka ifarini, imyumbati ndetse n'ubunyobwa? Oya, ifarini ishobora kugurwa igakoreshwa ariko igakoreshanywa n'ibindi binyameke hakajya hakorwa imikati, amandazi n'ibindi bikorwamo amafarini ariko bivanze n'ibindi binyameke mbese byuzuye hagakoreshwa n'amavuta akiri mashyashya. Ibyo bikabera byiza umubiri. Imyumbati nayo ikagenzurwa neza amazi ikoreshwamo aho yanikwa, isuku yayo muri rusange, ariko yo tukabwirwa ko igomba kuribwa gakeya mu cyumweru, gakeya mu buzima. Mbese ni ifu y'imyumbati bitewe n'impamvu yuko ibikennye mu ntungamubiri binatuma iyo umuntu ayiriye ndetse akaba yayirya ari yonyine ubwo ni ubugari ashobora kwitwa ngo yaraye mu nzu idakinze. Intungamubiri ni nkeya cyane cyangwa se zenda gushiramo. Ubunyobwa rero nabwo tuba dukwiye kugenzura ubuzima butarwaye, butariho amabara, butamenaguritse, butabitswe nabi. Iyo bitagenze gutyo ibyo kurya byinshi bifatanyiriza hamwe mu gusenya umubiri wacu bitewe na ya myanda twabonye izenguruka umubiri hanyuma ikawusenyagura. Imana ibarinde, mugire ubuzima.